Wakanda Base. Narababwiye ngo tapata tugiye kubakubita ibintu by'ubwenge. We, get that away! Tazama filamu, dore aho Wakanda ibera. Wakanda uyava yirukanka aza mu gihuru, aza kureba akamoto fatiraho. Mama we, hey, to to, hey! C'est bon, je la tiens. Gira vuba mwifate tugende, gira vuba. Twara imodoka yirukanka siko aratwica. Icunge ngo filime irarangiye, hamwe tureba filime baguhereza n'irindi katkudude pasi. Data we, twara vuba, hari igihe uba wa parika ku ruhande. Nawe parika, parika wa mujinga we, parika tototo to yokera mwana, tazama, hey, to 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 to, ayi data we, aramwitambika. Acho basi, Rocky mu kiwanja alongside Chopa Chopa, Wakanda Best, turimanukiye sasa. Twen twen, bimeze bite? Kama kawaida, Wakanda Base filime tusanga kuri www.wakandabasefilms.com, cyangwa se none bantu bari i Burundi ni muri OG Studio. Rock the blessed man, the prophet, Mr. Rocket, the bomberman, ambassador, troubleshooter, furaha y'u Rwanda Rudahigwa, mzee wa kazi, asiyecheza na kazi, waramari, 10 10 10. Bantu banjye ndetse muri tayari, mwicare mugubwe neza, nta mufundo. Hi, turye show, dutarame, dutere agati gaturike, dutere n'akandi, tukomeza na Krishna Mohen. Iyi ni episode 87, ni kuri www.wakandabasefilms.com. Twin. Inspector. Inspector. कुछ पता चला किसने गोली चलाई? नहीं। Ese mwamenye uwamurashe? Twamenye, twabonye ari Sidati. Oya. अभी तो Ntabwo twamenye rwose. नहीं चला जिसने अनुराधा madam Ntabwo rwose turamenya amakuru Uli- ku muntu warashe Anuradha. चप्पा चप्पा छान मारा। Twarebye ahantu hose birancirira, Undi- ntawe tubonye. था वो तो अपना मुंह भी नहीं खोल Ndetse n'amabandi yafashwe nta kintu ari kuvuga. रहा, लेकिन वो अपने मालिका Twa iryabane twari kubisa, ariko ryanze kugira icyo kivuga pe. Nami- Nta kintu na kimwe ari gutangaza kuri boss wawe. हमने आपको बताया ना कि Ariko nababwiye ngo ni Mohini ndetse na Sidati babakodesheje, mwanga kubyumva. उन दोनों ने ही अनुराधा मैम की किडनैपिंग कर रहा है। Ndetse ni nabo bafatishije rwose Anuradha. सबूत नहीं है। Ariko nta bimenyetso dufite. क्या कर सकते हैं? Iki twakora nta bimenyetso? Eh? एक तो गुंडा अपना मुंह नहीं खोल रहा है, ऊपर से अनुराधा madam serious है। Rwose ririya bantu nta kintu na kimwe riri kuvuga, kandi Anuradha ameze nabi. चले। मेरे पास सबूत है। Ntatekereza nabaho undi ati mfite ikimenyetso, ariko mfite igihamya. दरअसल मैंने सिट के कमरे में कैमरा लगवाया है। NRS kamera y'ibanka mu cyumba cya Sidati. उसके फुटेज से आपको पता चल जाएगा कि Amashusho nafashe aragaragaza ko ari Mohini na Sidati bakoranye. हमने ये कहा है कि मोहिनी ने किडनैप कराया उनका। Rwose Anuradha Sir. we yivugiye ko ari Mohini wari wamushimuse. उन्होंने हमारे सामने तो नहीं बोला। Ariko ibyo ntabwo yabivuze imbere yacu. हमारी कोई मायने नहीं रखती है। Bivuze ngo rero ibyo yavuze nta gaciro bifite. आप मुझे वो लैपटॉप दिखा सकते हैं? Ah, mwanyereka ayo mashusho. घर चलिए मेरे साथ। Ntabwo no tujyane rwose, nayakwereka nta kibazo. Doctor, क्या Dogita. Ma'am. Anuradha ameze gute? है ना वो? Araza kumera neza se? भी कुछ कह नहीं सकते, वो अभी भी Nta kintu twavuga aka kanya, aracyameze nabi pe. काफी अंदर तक। Kubera ko isasu ryinjiye cyane. Hey, operation करके भी हम बुलेट शेल को ntabwo turarikuramo. और अभी ऑपरेशन को रोकना पड़ा है क्योंकि उनका शरीर अभी इतने बड़े ऑपरेशन के लिए Ndetse tugiye gusa nk'abasubika kumubaga bitewe n'uko umubiri we ntabwo wakwihanganira kubagwa. जान बच जाएगी। Ese araza kumera neza byose, turamutabara, nta kintu twavuga. में है। Kubera ko aracyari muri koma. अभी हम कुछ समय देखेंगे, अगर उनकी body Turakomeza tumucunge. हम दोबारा ऑपरेशन करेंगे। Henda natangira kusa nk'uzanzamuka nibwo turakomeza kumubaga. Ndabingitse dogiteri, ndabingitse rwose, tabara umugore wanjye, niwe wenyine mfite imbere n'inyuma na miti. बस हम पूरी कोशिश करेंगे। Wigira ikibazo, baragerageza. Amit. Na miti. Relax, okay? Tuza, tuza, sibyo? कह रहे हैं ना कि वो पूरी कोशिश कर रहे हैं। Dogiteri yavuze ko ari bugerageze. कुछ नहीं होगा। Byose biramera neza, wigira ikibazo. जी sir. Aha rwose mbasabye imbabazi. ये बात करने का तो क्या करें sir? Ndabizi mumenye neza ko atari akanya kuko mwaganira, turacyari mu iperereza. वही पूरी करनी है। Sibyo? Tugomba gusoza iperereza. तो फुटेज दिखा। Aha tugenda ujya kutwereka mu mashusho, sibyo? हाँ Bagiye mu rugo rero, biragenda gute? तो कृष्णा को बता दिया कि मैंने उन्हें Nonese Anuradha ko yari yamaze kubwira Krishna ko ari njye namushimuse? किसी भी वक्त आती होगी अब मेरे Polisi isaha yose yadufunga. कहती हूँ चलो कहीं भाग चल Cecetse twahunga, से दूर हो जाएंगे tukaba tugiye kure y'ibibazo rwose, शुरू कर देंगे। tukajya kwishyingirwa, tukiberaho ubuzima bushya. शादी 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 तुम्हें Hagarika gusarira gushyingirwa. मैं इतनी टेंशन में सिर्फ शादी Gute muri iyi situation imeze gutyo utekereza ibintu by'ubukwe? की वजह से मैंने किसी पे गोली चला दी है। Ati wanatekereza ko narashe umuntu kubera wowe? Killer ना हो। Mujye mwicanya aka kanya. कहाँ जाएंगे भागकर? हाँ? Mwenda bicikira he? चाहती हो कि मैं सब कुछ छोड़ छाड़ Na cyangwa usigare wa rugo n'amafaranga sha ऐशो आराम छोड़ nta mitungo ndetse n'ubuzima bwiza naribayeho ngo njye kubana nawe शादी करनी है। kuko nshaka gushyingirwana nanjye. मेरा नहीं। Ntanze wasaze, ariko njye ntabwo nasaze, ndaguma ahangaha. बंद करो ये डरना और ये शादी का राग गाना। Hagarika kugira ubwoba ngo utangiye kuvuga iby'ubukwe. कुछ भी हो रहा है ना Byose byatewe nawe. हो रहा है। What? Kuki ngo kubera njye? मैंने कहा था तुम्हें अनुराधा पे गोली चलाओ मैंने। Mbese ni njye nakubwiye ngo umurase? Ni njye nakubwiye ngo umushimute se? ये सब ना Njye nakoze iki? वजह से हो रहा है क्योंकि Byose ni wabikoze, ni umupangu wawe, ntabyibagirwa. से अपने मतलब Nawe wansenya ahangaha ntuye muri Londres के लिए। bw'impamvu zawe bwite. तुम जो भी कर रहे हो ना आर्यमन की प्रॉपर्टी के लिए कर रहे हो। Ndetse by'ibi byose uri kubikora kugira ngo ufate imitungo ya Ariyamani. हाँ हाँ Ah, sawa. तो बड़ी सती Ndabona niba utangiye kuzana ibyo kwigira inzirakarengane rero. पुण्य करने आई थी अपने पाप धोने के लिए आई थी right. Sawa nyine, tekereza ko waje kukugirira neza imbabare बोलो नहीं। iri buze gukora ibyaha byawe. पूरा करना था अपना आर्यमन और Ah, cyangwa ntiwashakaga kwihora kuri Ariyamani na Krishna? चाहूंगा और Njye naza kureba uburyo nitabara, ariko we nabizira ku ma'am ने ना barakugora. हमने तुम्हारा नाम लिया है, मेरा। Ndetse nuko Anuradha yavuze izina ryawe kuri Krishna, ntabwo yavuze iryanjye. सकती हो पुलिस के सामने तुम्हारा नाम। Ariko nanjye nagutanga kuri polisi. धोखा करने Ageragezeyo kungambana cyangwa se undyarye, bisa naho ibintu by'uburyarya तुम्हारे लिए cyangwa se ngushyirishemo. लेकिन तुम्हें फांसी होगी। Njye bamfunga, ariko we bakumanika, urabyumva? अरे यार Ariko nawe rero छोटी बात पे ऐसे गुस्सा windakarira ngo utangiye guhindura कर कि हम सिर्फ तुम्हें जानती है बस। Nabuze ngo Anuradha ni we yamenye gusa. रहा था सब चीजें हमारे Kandi buri kimwe cyose kiri muri contrôle. मकसद पूरा होने से एक बार Buri ntambwe imwe gusa ngo tugere ku byo twifuza. शादी वो भी Kandi nitubigeraho turashyingirwana rwose. मैं अनुराधा मैम कहाँ से Ariko Anuradha yishe rwose imikino yacu. आए वो तो अच्छा है कि हमें किसी ने वहाँ पे Gusa nyine ni byiza bwo nta muntu watubonye. Police के सामने गवाही नहीं दी। Ndetse Anuradha ntabwo yigeze agira icyo atanga kuri polisi. नहीं होता है। छह Iyo bitaba ibyo ngibyo twafunga, twajya muri gereza pe. और नमित को तो बता दिया कि हमने Gusa Anuradha yari yabwiye Krishna na Namiti ko उस ariko twamushimuse. Police को जब शक हो जाएगा वो investigate Polisi ziraza kuduperereza maze zidukekakeka. छोटी सी गलती भी हमें फंसा। Ikosa rito dushobora gukora byadushyira mu bibazo. Tension तो है। Ndabizi biragoye. पर उसके पास कोई प्रूफ नहीं है। Ariko nta gihamya bafite nyine. गोली मारते हुए देखा नहीं है। Ko ntabwo watubonye turi kumurasa. रास्ते Nta kamera zari zihari. क्या? Ni Krishna na Namiti bari bahari, polisi ntabwo zimwizera. तो पुलिस मानेगी नहीं। Kabone n'ubwo Anuradha yabivuga. भूत पे यकीन कर दिया। Polisi zikoreshwa n'ibimenyetso gusa. मुझे तो Ndabizi neza se. मैं तो कह रही हूँ। Gerega ndacyafite ubwoba. चलो ना कहीं। Ndumva twacika twigendera, oya. गए तो सबको लगेगा कि हम गुनहगार हैं। Tugiye bahita batangira kutugerekaho ibyaha, reka twigire nkaho nta cyabaye. हमें कुछ पता ही नहीं। Nta n'ikintu na kimwe tunabiziho. बेवकूफ बनाते हैं आगे भी बनाते रहे। Twarabajijisha tubagira abasasi, turabazubaza, reka rero dukomeze tubazubaze. जैसे हम कुछ जानते Ntawe nta kintu na kimwe tuzi, nta cyabaye. जो तुम्हारे कमरे में camera. Ese iriya kamera baba barashyize mu cyumba cyawe cyo biragenda gute? Eh, tugaruka ngaha mu rugo, hari uri hano. चाय ले। Daniya. दर्द से Daniza n'icyayi sha. फटा जा रहा है। Umutwe uri kundya cyane. Control समागन घोर शब्द Raka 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 karyasi karyasi. Oh hello. Yewe yewe. सुनने के लिए नहीं हमारी सुनने Ese kugira ngo wumve tuzajya tukwishyura? के लिए तुझे। Eh. सही कह रही है madam. Ntabyo uvuga rwose ni ukuri. लीजिए ना दो चार गुजर Ndi gukunda aka kazi ka Gujarati. क्या? Indirimbo nshya se? Ah, ni indirimbo igezweho rwose, yitwa ngo iki se? Raka raka sire mukecuru, sire mukecuru, sire mukecuru sha to raka raka araka. चल मैं लेती हूँ। Uyu muziki ni sawa. चाय ला। Ngaho genda unsanire icyayi rwose, mbe nishimiye umuziki muziki muziki kize gutya imbere ye. Haya pasi, dore Krishna ndetse से छूट गई। Na Riyamani barahagera akikanga. Mbese Krishna yafunguye? लग रही है। Kumona utunguwe. ठीक है। नहीं नहीं। Ntabwo ubyishimiye, hoya. तुम खुश नहीं होंगी। Ese gute ntakishima ubundi? Krishna jail से छूट गई। Krishna burya yafunguwe iyi cyane. कोई गलत करता नहीं है तो जेल में Ntacyo yakoze ku buryo yaguma muri gereza. क्या है, सजा उसी को मिलनी Ahubwo umunyabyaha wa nyawe agomba gufungwa. मिलनी चाहिए और जिसने गलत का साथ दिया है Kandi uwakoze icyaha agomba kuba yagihanirwa. हिसाब सबका होना चाहिए basically. Cyane rwose, n'abantu bose babyinshi inyuma byose bagomba gufungwa. Krishna. कितना अच्छा लग रहा है तुझे। Ni byiza rwose kongera kukubona. अच्छा हुआ तो घर वापस आ गई। Ni byiza ubwo uje mu rugo. Kanha ji ने हमारी प्रार्थना सुनी। Imana yo yasubije gusenga kwacu. पूरा घर उदास था बेटा। सच में Ni ukuri rwose. दिल ही नहीं लगता था। Nta kintu na kimwe twifuza gukora. मैं न बैठने में न खाने। Twari tuzagukumbura, twari tunagukumbuye cyane. ठीक है ना बेटा? Ese umeze neza? Noneho yaranatwite, ubu arakunzwe. Yamani niwe muhungu mu muryango. Njye nateye inda sha, dore dore Yamani, dore njye nateye inda sha. शुक्र है कान्हा जी Imana ishimwe mwana wanjye. कि उसने तुझे ठीक ठाक हमारे पास भेज दिया। Imana itukugarura uri muzima kandi utekanye. Doctor से चेकअप कराया था? Ese wagiye kwa muganga baragusuzuma? Mwana ameze neza, kuzukuru kacu ameze neza rwose. और आर्यमन सर का प्यार है तो सब कैसे नहीं ठीक होगा? Ese ubundi dufite urukundo rwa na Riyamani byagenda gute? Aryaman sir. Ah, winyita ngo Mr. Riyamani. वाह, मुझे तो भूल ही गई आप। आपको पता है Ah, kwa cyangwa wanyibagiwe. अगर भाई का साथ दिया मैंने। Ah, uzi ukuntu ubuzima bwanjye nawushyize mu bibazo kugira ngo ufashe Riyamani. परेशान हो गए थे हम लोग आपके लिए। Ukuntu twari tuguhangayikiye ndabizi. तुम लोगों का साथ ही तो मुझे हिम्मत देता है। Mwese muri imbaraga zanjye. Dore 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 mukazana ni wowe sha. Yego sha, ku mutima. नहीं लगेगी। Satana kujye kure, ntanakurebe na kajisho na gake. हम सब Tangire witeho rero. रखेंगे। Twese gusa turahari ngo tukwiteho. तूने तो मुझे Tanu kwa tanu. की सबसे बड़ी खुशी दी है बेटा। Ni we muntu ugiye kumereza ibyishimo bihambaye. Rero Yamani dore nk'umugabo yateye inda nyine. Na. Hey, twe dutera inda sha, uzi ukuntu byatubunye. हमें तो पहले Tuba tubizi ubundi kurengana. कसूर हो। Krishna. बता भी नहीं सकती कि मैं We ntabwo uzi ukuntu nakubwira, sinzi ukuntu nakubwira ukuntu nishimye. कि सबसे ज्यादा खुश कौन है। ये Si ukuntu nishimiye aka gahungu kanjye. ये भाई बहन का ख्याल भी तो रख सकते हैं, है ना? Ndetse agiye kuzagira akandi kana bazajya bakina rwose. ये बाहर Abarabara. सब ऐसे जान। Uyu yavuye muri gereza ariko ndabona ari kwigira nkaho hari ikintu agezeho. मैं medal जीत कर Wagira ngo yatsindiye umudari wa Olympique. माँ बन रही है इस घर में। Wagira ngo niwe muntu wa mbere utwaye inda muri uno muryango. Siddharth कहाँ Se Muhire na Siddharth barihe? है? Ko ntababona. है पे कौन सी तलवार लटक रही है? Si baba bazi ibyo habaye. लेकिन तुम छुट्टी कैसे? Ese wavuye muri gereza gute? तो बहुत सारे सबूत दिख। Uzi ko polisi zari zifite ibimenyetso bigushinja byinshi. Mu by'ukuri. मौसम उनका कॉल आया था Meti twari turi kumwe. तो नमित जी मेरे साथ। Hanyuma icyo gihe Anuradha arahamagara. Akihamagara avuga ngo tumutabare. Muhini ngo yamushimuse. Arababwira abaha amakuru yose. Bakigerayo Riyamani bwo yatabaye. Gusa nanone si byarangiye gutyo gusa. Anuradha atangiye kumubwira ati Muhani niwe Muhini, bahita bamurasa. Hey! Nyagasani, babyeyi barumirwa, amabere yikora tonsa. Anuradha को गोली मार दी। Ngo hari umuntu warasa Anuradha, ninde se? Ntabwo turamumenya. कि अनुराधा को kidnap Mohini ने Si cyo twamenye ni uko ari Muhini Ikiya. wari warashimuse rwose Anuradha. की गोली भी उसने चलाई हो। Wanasanga nawe wamurashe. Hey! Gaturore. या फिर किसी और को कहकर चलवाई। Cyangwa yenda akaba ari umuntu yahaye amafaranga ngo abikore. हमें मोहिनी Ese Muhini kubera icyo yabikoze? का सच सबके सामने ले Impamvu ni uko साथी को भी पकड़ना है और दोनों को कड़ी से कड़ी सजा दिलवानी hari ikintu gihambaye uriya Anuradha yari agiye kutubwira kuri Muhini. है। मैं चाहता हूँ कि जेल की सलाखों के पीछे सड़ते रहे दोनों। Si ukukubeshya, bombi nkeneye kuba zafungwa kandi bakaborera muri gereza. Kivuga gutyo dore yaratangira kwikanga. ये अच्छा Asefurwa. क्या हो? Wowe se ubaye iki? हिचकी है अचानक ही आती है। Nyine erega gusefurwa ni ibintu biza. गोली चाहिए। Ntashaka kurasa uswa. Hi. पागल है क्या? क्या बकवास? Iki ni bubi icyo uri kuvuga. क्यों गोली मारेगा? Kuki hagira undi asa? तो सर दर्द था ना। Ko nyine umutwe uri kukurya. गोली की बात कर रहे थे। Ndi kuvuga ibyo kuguhereza imiti y'umutwe. Daniel. दवाइयाँ ले आना जल्दी। Genda umuzanire amazi n'imiti. Birabaye. Mohini Ageze ubwoba. ने अनुराधा मैम के साथ जो भी किया Muhini aka kantu ntabwo azagacika. सा जरूर मिले। Ibyo yakoreye Anuradha agomba kuzabihanirwa cyangwa bikunde. Mama na ngayi oringa oringa te. Hey. Kama mbaya mbaye. Genda se genda karya se ugenda vuba. Genda genda genda. ठीक है ना? Umeze neza se? शुक्र है। Mana ishimwe. पकड़ी गई। Mana bafata Muhini, Siddharth भी पकड़ा जाएगा। Na Siddharth umuhungu wanjye azaba ari mu bibazo. साथ साथ मेरे बेटे को भी लेकर डूबे। Ndabizi bwebwe y'incyarya izashirisha nk'umuhungu wanjye. पर उसने मेरी एक Narabwiye Musaditsi ngo ntazabikore, Nizuni. ariko yanze kunyumva. Karu. None ndakora iki? Nkoze iki? Nkoze iki? लेकिन मोहिनी की अनुराधा से क्या दुश्मनी थी? Si Muhini ni ikihe kibi दरअसल Anuradha yamukoreye? हमें मोहिनी के बारे में कुछ Mpamvu erega Anuradha nuko hari ibanga rasi kuri Muhini rihambaye, नहीं चाहती कि हम सबके सामने। kandi iryo banga ntabwo Muhini yashaka ko turimenya. लेकिन ऐसा कौन सा राज है? Ese iryo banga ryaba ari irihe? Anuradha yabaze. Anuradha London गई थी वहां Erega Anuradha yagiye muri Londres, उन्हें कुछ ऐसा पता चला है hanyuma nibwo yaje kuba yavumbura cyangwa se amenya ikintu kuri Muhini. Mohini के बारे में लेकिन Ashaka kukitubwira rero, Ye- ariko mu buryo butunguranye कहीं मोहन से जुड़ा है। iryo banga rifite aho rihuriye na Mohani. Hey! अब मोहन बीच में कहाँ से आ गया? Ese Mohani we aje bijemo gute? तुम श्योर हो ना? Icyo uvuga uri sure? ऐसा तो नहीं कि अनुराधा ने अपने फायदे के लिए Basanga ari inkuru Anuradha yagiye guhimbahimba. ऐसा कुछ कर सकती है? उसको देख के ऐसा लगता तो नहीं है। Rwose Muhini ntabwo yari ameze nk'uri, Muhani ntabwo yari ameze nka Muhini. है, मासूम सी। मासूम लड़की नहीं है। Uriya ni agakobwa kari uriya ntabwo ari inzirakarengane, uriya ni icyaryo. कुछ दिया प्यार Krishna yamuhaye buri kimwe cyose, amuha urukundo, amuha affection, का चांस दिया उसके बाद amuha n'amahirwe yo kuguma ahangaha, उसने ये सिला दिया कृष्णा के साथ। ariko reba icyo yamwituye. देख ही लिया उसने क्या किया कृष्णा के साथ। Wabonye ibyo yakoreye Krishna. Rero ndabinginze, मासूम तो नहीं है। uriya ntabwo ari umukobwa uri aho ngaho uvuga ngo ni umwana mwiza. तो ये है कि Kirenze kurusha ibindi byose, Anuradha को mbere y'uko bamura Anuradha arashwa, कि उनका किडनैप मोहिनी ने किया था। Yari yatwibwiye ko neza Muhini ari wamushimusi. Hey! Yaba yambwiraga ririya banga pe, yaba namenyaga ririya banga. Mohini और उसका साथी जेल के अंदर होते हैं। Namenye umuntu uri gufatanya na Muhini Radha ma'am खुद को bakayoborera muri gereza, मैं चली। Ariko Anuradha ari muri koma. Mohini है कहाँ? Ese Muhini ubundi ari ari he? और सिद्धार्थ भी कहीं दिखाई नहीं दे रहा। Na Siddharth ko atari hano, ko ntawo mubona? दोनों घर पे नहीं है। Ntabwo bari mu rugo. Bahise baza bakibavuga binjiriye rimwe. Hey! Hey! Katurore sasa episode 87. Jail से Hey, Imana ishimwe yavuye muri gereza. Congratulations. Eh, ndabona rwose ugiye no kuba mama vuba bidatinze. Félicitations rwose Ariyamani wateye inda. Hey! Congratulations. Félicitations rwose sister Krishna. इतने अच्छे बनने का नाटक बंद। Ase mwaretse kwiyoberanya, mwaretse kwiyoberanya. बनकर बहुत धोखा दिया है मोहिनी। Mahini ndabizi warangambaniye cyangwa narakibagiwe. Polisi, polisi, Mohini. You are under arrest. You are under arrest. Hey! Urafunzwe. Iye! Ryari ry'imwana niryamirisi katurore rak on the mic cye cyase. और उनके attempt to murder के जुर्म में। Washimuse Anuradha, ugerageza no kumwica. ये क्या बकवास कर रहे हैं आप? Sibyo ni ibiki muri kuvuga? अरे Njyewe umwana w'Imana. बस। Ikimenyetso mufite ni cyese weza kuri polisi जाएगा। Turabikwerekerayo. Hey! और mister Siddharth, Hanyuma nawe Siddharth rero, साथ चलना होगा। Nawe uraza tujyana. Hey! Aya basi. क्यों? Kubera iki mujyanye umuhungu wanjye se? ये भी Fande Viper, kubera iki mujyanye? बेचारा तो Ko ntacyo bi yakoze, umuhungu wanjye ararengana pe, ararengana. Criminal है आपका बेटा। Urabizi nawe ko umuhungu wawe ari umunyabyaha. सब जानता है। Eh, ndetse kandi nawe arabizi byose. और मोहिनी मिले हुए हैं। Kubera ko we na Mahini bafatanyije icyaha. Hey! Dore akantu mwawe mutegereje, dore inkuru nziza sasa. आपको ये बता दूं कि लंदन से मोहिनी को लाने वाला इंसान Kubera ko Sidi niwe wazanye Mahini amuturukije Londres, Richard, sibyo Siddharth? Byo mvuga sibyo? Hey! Harman ये Haryamani, ni ibiki uri kuvuga? ऐसा नहीं हो सकता। Ibi ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka rwose. नहीं हो सकता। Oya, ibi ntabwo bishoboka rwose. ये आर्यमन का दिमाग खराब हो Haryamani bazataye umutwe pe, tangiye kugereka ibyaha ku muhungu wanjye. क्योंकि मेरा Amufitiye ishyari kubera ko umuhungu wanjye भी है। Asigaye ari we CEO wa kampani. चलता है, ये चलता है। Ni ishyari riri kumuvugisha rwose, ni ishyari. मेरा आर्यमन ऐसा बिल्कुल नहीं है। Haryamani ntabwo ateye gutyo. रहा है उसके पीछे कोई ना कोई सच्चाई होगी। Ko byose kose ibyo ari kuvuga bifite ukuri. है क्या? Ese ni Imana ku buryo iteka ryose ari kuvuga ukuri? Ntabwo njye nemera ibyo ari kuvuga. Hey! Acha pasi, cecekasi. Aryaman, Haryamani, कहीं तुझे कोई hata mwana wawe ntiwibeshye. नहीं दादी। Oya nyogokuru. मुझे कोई गलत फहमी नहीं हुई है। Ntabwo njye nibeshye. यही हुआ है। Ndabizi neza kuko ari ukuri. उस रात मोहिनी का उस रिसोर्ट में होना मेरा Muhini yari ari ahantu naraje. Kandi aho hantu niho naherewe imiti. Arangije aza ahimba ibinyoma. सब चीजों में तेरा हाथ तो है ही सेठ। Kandi nabizi neza ko nawe wari ubirimo. Mohini का boyfriend Ko nabizi neza ko boyfriend wa Mohini Jacob ariwe Jacobo वो भी तू ही है। Ari wowe. Hey! Aya basi, filimi ihinduye isura. Mama yangu, mama yangu. चाहिए। Icyo ni ikinyoma. इतना झूठ मत बोल। Mariamani, wibeshya bigeze aho ngaho. झूठ तुम बोल रहे हो। Ni wowe uri kubeshya ahubwo. तुम माँ भी नहीं बनने वाली हो। Nta nubwo natwite. जे Nabonye imiti yawe munsi y'uburiri bwawe. सारे नकली टेस्ट की report Ndetse kandi तुम्हारे बेड के नीचे मुझे तुम्हारी सारी दवाइयाँ मिली हैं। तुम्हारे सारे नकली टेस्ट की रिपोर्ट्स भी हैं हमारे Ibaze पास। Na za raporo zose twagiye kugusuzumisha kugira ngo turebe inda yawe zari ikinyoma. और तुम्हारा सच सबके सामने लाने का प्रूफ भी है हमारे पास। Tunafite n'ikindi kimenyetso cyo kubashyirishamo. देखना चाहोगे? का प्रूफ भी है हमारे पास। Dufite ikimenyetso kiri buze kubatamaza. He! Urifuza kukireba se mbatemo? Proof है? Ikimenyetso se ni ikihe? मेरे कमरे से ला Ah, genda uzanire laptop yanjye yashuwe इनका था। Maze mbereke amabanga yabo, icyo bapanga, uko bapanga, uko जान bigira. कि आप सबके लिए ये सब मान Nabizi mwese biragoye kuba mwabyizera, ariko niko kuri. चारों पर मोहिनी नाचती है, ये तो सिर्फ Mohini akoreshwa na Sidati. Mohini ni agapupe bakoresha. चाहिए। Iki ni ikinyoma. Ceceka se, ceceka. नहीं आती तुम्हें। Sinta ufite isoni. जिस इंसान ने तुम्हें इतना प्यार दिया Yaguhaye urukundo ruhagije, Herme- aguha icyubahiro, aragucumbikira, तो बात करने पर तुम ariko ubuzima bwe uri gushaka kubwangiza. Nta kibi nakoze. Ubwo ari kuvuga Krishna. ये लीजिए भाई। Akira rwose, akira mashini yawe. Yamana aza gufungura, ngeze gutya asanga mashini irera. Nyagasani, sanze mashini yera. जी हमें भी बुरी Atwereka mu mashusho. Buretse gato, buretse gato, mashini irera. ये फोल्डर तो खाली Ni kubona folder ari empty, nta kintu kirimo. Bishoboka gute? जो हमने रिकॉर्ड की थी। Nta shusho na rimwe rigaragaramo, nta video n'imwe irimo. Kandi mwibuke neza, Riyamani yabifataga byose. Hey! Aba bariruhutse. Ninde wabikoze? Bakwereke. Bageze ahangaha, batambutse cyagiye, bagiye kugenda, babonye mashini hano. Nayo komeza, ndaje nkubone mu kanya. Sidati ni manyanga, azi kwika amafura ku buryo bwose bushoboka, ku buryo utamufatisha. Hey! Singa mudashyira password muri mashini. Yaza kuri mashini ahangaha kandi ibyo akanda rangije yasanze folder ahangaha. Iyo folder tayirya delete. Block कर दी मैंने, delete सारी footage. Ibyo barikoditse byose ndabihanaguye rwose, Aremani. साथ सारे सबूत भी खत्म हो Ibimenyetso byose ndabisenya, साबित कर सकते थे। Buryo nta kintu na kimwe kiri buhamye icyaha nakoze. बेहोश। Ahubwo ni wari buze gutungurwa. बात तुम्हें पता नहीं आर्यमान। Aremani, ndatekereza ntabwo ubizi. को पकड़ना मुश्किल है। Kuko wafata Sidati ntabwo ari ibintu byoroshye, ndetse gusa biranagoye. Cyawe baranzi. Hey! Rebye ahangaha n'amafoto byose, buri kimwe cyose yari afite. बस मेरी London में picture. Gifite n'amafoto yanjye yafashwe muri Londres sha. Mbega ukuntu bitangaje! Nayo arya delete. इसलिए Yitonze, delete, delete, harayasiba, supprimer. अब कोई सबूत Nta kimenyetso na kimwe ufite kishinja, ni supprimer, effacer. कहा गई? Ku byose byaba biri hano byagiye he se? Ngo Ariyamani avuze ibyo adafite, niyo mpamvu wabonaga disi Sidati yifashe, yihagazeho nk'isosi y'intoryi. Murayibonye, nta kintu na kimwe afite cyo gushinja umuhungu wanjye. को पकड़वाने None asinye polisi ngo zifunge umuhungu wanjye. Mbega igisebo, Ariyamani! उस वापस पाने के लिए। Sinzi ukuntu wakora ubugigera nk'ubu ngubu ngo kugira ngo usubirane umwanya wo kuba CEO. शर्म नहीं आती तुम्हें मेरे बे Nta nubwo ufite isoni? इल्जाम लगाते हुए। Mbega ukuntu ubeshya, mbega ukuntu uhimba! आपने अच्छे से चेक किया ना? शायद Wari warebye neza, mugabo wanjye? में हो। Reba neza ko atari indi folder. शायद आप Gira urebe rwose. ऐसे कैसे डिलीट हो सकता है सब? Ni gute byaba byasibwe se? कोई फुटेज है ही नहीं तो दिखेगी कहाँ से? Reka, ntabwo yigeze ugira amashusho. और या फिर ये भी बोल Wayabona gute se? Komeza nyine ushingiye ko nayasibye. मेरे बारे में। Ubundi se uhora umbeshyera, siko wabaye? Hanyuma Ariyamani, rero nkubwire. यार, तुम मुझसे इतनी नफरत Ntabwo nari nzi ko unyanga bigeze aha ngaha pe. Post तुमने छोड़ी, इसलिए वो मुझे मिली है। Nabaye CEO bitewe n'uko wavuye muri uyu mwanya, ntabwo nawe ukupapuje. Niba hari ikibazo ufite, usubirane pe. Board of directors को कोई problem होगी। Ariko natekereza rwose दादा, हमारे बीच की abafata ibyemezo muri kampani, aba director, ntabwo bari njye nta kibazo bafiteho. सारी करवाहट Nzi ko byose njye nawe tumeranye neza. मुझसे बहुत नफरत कर Ariko uranyanga bigeze aha ku buryo wifuza no kuwimfungisha. Hagarika kuvuga ubusasi, urabyumva? जानता हूँ तेरे बारे में Ndabizi ibyo wakoze. क्या नहीं किया है। उस दिन जो मैं नशे में था Wanzanye w'amanyanga, वो भी थे। urandogesha rya joro. सब कुछ तूने किया है Sid. Byose ni wowe ubiri inyuma, Sidati, ni wowe ubiri inyuma. He. ये भी पता है Kandi anabizi neza ko कि अनुराधा को किडनैप भी तूने करवाया है। ari wowe wanashimishije Anuradha, akanamwicisha, akanamurasisha. Hey! Ah, icyo pasi bizote 87 kuri www.wakanabestfilms.com. Njye ni Lucky the Blessed Man, the Prophet, Mr Rocket, the Bomberman Rudahigwa.